Iyo ntiriwe aha nanone ibintu byose biba byazambye. Ese ko iki kintu kigiye kuguruka, azajya ajya mu bwiherero, imvura iri kugwa nyagirirwemo hano? Ese ubundi uyu mugore we yagendeye nategereje maguzanyo, yagiye kumushaka se? Uru rubuye ruragifata. Maguzanyo, maguzanyo! Nyagasani, ibyo ni ibiki biri guswaganya aho kuri wese? Komeza umbwire. Aha sha, wa mukobwa we, ibintu byarakaze, umugabo ntawe uhari. None se umugabo wawe yagiye? Ahantu yagiye yambwiye ngo niba ari umucuti we wamuhamagaye ngo ajye kumurangira ikibanza, sinzi pe. Nanjye nabonye yiteguye aragenda. Sha, nawe ntabwo bizoroha pe. Sha, birakaze byiza, ingo z'ubu aha ntawamenya. Twe tutari twashaka nuko. Namwe utari washaka ati uwamumpa, washatse nawe akagana umusire. Nako nabiho. Aha none se nyamari, amakuru yo mu rugo? Amakuru yo mu rugo nyine ni meza, bose bari aho. Nawe ameze neza? Twari tumeze neza nyine, nanjye nari navuye nyavuye gusura. Ushobora no kunsura pe, naba nawe. None se wa mukozi wawe nawe ndi kubona hano? Hari ntabyo nakubwiye. Reka reka. Uriya mukozi yarananiye, ndamwirukana, ubu ndi muri urugo njyenyine. Nawe ndakuzi, wakoze umajire kwirukana. Yabwiraga amagambo wanjye turi muri kiraro, nese mbubuze ingegera. Oya sha. Ngomba kwirirwa mu Umva, wowe nakwizi ko twakuranye. Uraza amahane yanjye bari hejuru. None se koko karaga nk'uko nabonaga kitondaga mukobwa? Ubundi iyo umukozi wese amaze guhaga. Ibi birahagije. Yewe yewe, muntu uri kuri wese! Si uwo nindara? Banteye cyangwa? Niko. Yewe, wiriwe? Eh. None se n'uyu munsi ntabwo wagiye ku kazi kandi? Nagiye ku kazi se, ibyo nazindukiyemo. Sinari nababwiye ngo icyo ejo bundi. Nari nakubwiye ko n'akazi ndakareka, ariko ikibazo cy'umuhungu wawe nawe hasigaye gikemutse. Si ubundi arihe kuva mu gitondo, ko nta n'uwo nigeze mbona? None ko twararanye, wabonye ararara? Kandi niwe uri kumushyigikira. Sinamushyigikirane ko yambwiye ko agiye mu kirori, akagenda ari kwihungura ibinyabwoya. Wa mugabo, ugiye kunshinja umwana wawe, uri kugira ngo mukure ko ntazi iyo yagiye nanjye. Ubundi yaraye? Ntabyirwa n'iki ko yambwiye ko agiye mu kirori cy'inshuti ze? Ngaho reba mwese ukuntu wagira ngo sinzi ubwenge bwanyu, wagira buracurama. Munsi bije akazi, none dore n'ibyo ninzi ngo ndakemura nabyo nta n'ibirangiye, nta na kimwe nkemuye. Ariko rero wa mugabo we, ntukandenganye, nakubwiye ngo abana abagabo basigaye babaterera abagore. Ngo ngwiki? Iyo umukozi amaze guhaga atangira gushogoranya nyirabuja. Rero yatangiye kuntera amagambo menshi. Umva mubwire rero, ugeze aho wenda kwiyiziye, umva amahane ugira, sinzi ni sha, sinzi. Ahubwo naho Warakize, wagezeyo nyine, uri kumva ko twe watwibagiwe, umukozi utangiye. Ntabwo nabibagirwa, ariko njye ntabwo ndi umuntu. Ahari inshuro umaze kumbwa wirukanye abakozi, si nk'ubwa 20 abakozi umaze kwirukana. None si iyo umukozi akunaniye ugomba Cyakoze kumuhendahenda umva mu mwana wawe. mubwire, hari igihe uzabyicuza, hari igihe uzabona ko bari bafite icyo bakumariye. Ko nabyutse ndi kujya kwihahira, nakubwiye ko ibase yanjye ejo bundi yayiguyeho ikameneka. Nabyutse ndi kujya gushaka indi base, urabizi ko ari imwe twari dufite. None wowe wabyukiye aho uri gukora iki, ko utagiye kumushaka? Ubu si ibi byose, ejo bundi sinageze aha ngaha kwinjira no mu bwiherero bikananira kubera kuva uri kubona ntayiriweho. Wayiriweho si tuwarete irakomeye gusumbya umwana wawe? None se nawe kujya kumushakira icyo Wagombaga kibazo ko kujya nakimenye? kumushaka nk'uko. Uko navuye hano nawe wari gukinga ukajya kumushaka mu nshuti ze, mu baturanyi. Ubu rero ndi kubona byahinduye indi sura. Niba turajya kumushaka, niba biragenda gute, njye ntabwo mbizi. Mbwira umwanzuro. Nawe sawa nyine, mwakoze ariko. Abaragiye. Umva mubwire rero, wa mugore we umajije kugaga. Nese uri kugira mbigenze ne wowe? Ubigenze ute? Uzazana umukozi mu cyumweru kimwe? Uzi akazi ugira, imyenda, ibiki byose, umukozi arafuragira uti. Nagize n'amahirwe kazajya karamena ibyombo, kagakoropa nabi, kagateka ibyo bigashirira. Ngaho ntiwamenya ngo yadashe umuceri yawuhaye ngo abaturanyi. Mva nakagira 1000 inoti y'1000. What? Ifite abakozi babo mu cyaro. Ariko se mwokagira umwana 1000, aya ngaya 1000, ikiro cy'ibirayi. Nabona mugira 1000. Ikiro cy'ibirayi. Ariko kagira na maburi inkweto kagasangira. Ikiro, nta n'ikiro cy'ibirayi kirimo, ahubwo ni ikiro cy'ibijumba. Ngo ngwiki? Yamugiriye imbabazi. Sha wa mugore, wumva nkubwire pe, nje nicuza no kuba mfite inshuti nkawe. Ubwo ubayeho ute kuko 1000 wowe waguha 1000 cyagukura ubu se koko disi? Namugiriye imbabazi, muha n'itike, undi yari kugira n'igitsina. Ubu se wowe waguha 1000 cyakuvana hehe kikakugeza he? Mama guza, none sinuragiye. Ese nakubwiye ko utazi ahari? Ngiye kureba biriya bisiribo birirwa nawe, none hari igihe wenda ko byaba byabonye irengero rye. Ese ugiye nta n'ikintu uriye kandi nari mpishije, wagaruka ukabanza ugakoramo? Ubwo Uri uri kubona kureba wiriwe hano nta n'akantu wafashe. Uri kubona mfite umutekano, umuhungu wanjye yaraye ntazi. Nyamara uba ubanza ukarya ukabona imbaraga zo kumushaka. Hirya. Uyu mugabo sinawe aragira ubu se aramukura he uriya mwana ko agendana n'abantu batandukanye? Aramukura hera? Ubu none njye ubwo narya bikamanuka, nanjye nkwiye kujya kumushaka, ahubwo kangire nitegure. Yego bagore, ewe kamureke nigendere, wumva nta Uranatashera? Ndatashe kandi nakubwira. Cyaba mwarasaze, yenda umukobwa aranshogoranije, anyibukije ngo ko mfite umukozi, ngo narakize. Umva, njyewe Kankindi bavuze Imana yahaye ititangira igitambo.